bayobozi mu nzego zitandukanye, bafatanyabikorwa, distinguished guests, batumirwa bahire, rubyiruko rwiza, mwiriwe neza. Reka mbanze nshimire byimazeyo abafatanyabikorwa bacu bose badushoboje kugera kuri byiza twese twirebera uyu munsi. Iyi hub muyibonemo imbaraga zanyu, ubumuntu bwanyu n'ubwitange bwanyu. Iyo tureba iyi nyubako, izi gahunda n'ibyishimo biri mu maso y'abana n'urubyiruko, tubona umusaruro w'ubufatanye bwanyu. Ibyo mukora ntibizapfa ubusa, mubiba imbuto izakomeza kwera mu gihugu cyacu imyaka myinshi. Uyu munsi turatangiza ku mugaragaro Imbuto Hubs. Ni ibyishimo kuri twe kuba ibi birori bibereye muri uku kwezi twizihizamo kwibohora. Kwibohora si umunsi umwe, kwibohora si umunsi umwe gusa, ni urugendo rwa buri wese rwa buri munsi rwo kubaka umuturage ushoboye, ugirira icyizere kandi ufite uruhare mu iterambere ry'umuryango we n'igihugu. Iyo witegereza neza usanga urugendo rwose rukomeye rutangira ari intambwe imwe. Inzu yubakwa ibuye ku rindi. Igiti nacyo gitangira ari urubuto ruto rushyira mu butaka, ariko iyo urwo rubuto rubonye ifumbire rukuhirwa, rugahabwa urumuri, rurakura rukaba igiti cy'inganzamarumbu. Ngiyo filozofi ituranga mu Mbuto Foundation. Twemera ko buri muntu ari urubuto. Iyo twamuhaye iby'ingenzi, uburezi, ubuzima, indangagaciro n'amahirwe, ashobora gukura neza agahindura umuryango we n'igihugu. Hashize imyaka 25 tubiba imbuto, imbuto z'ubumenyi, iz'amahirwe, iz'icyizere. Hari izimaze kwera, hari n'izera buhoro, kuko kubaka umuntu si umurimo w'umunsi umwe. Uyu munsi rero ntabwo turi hano gutaha inyubako gusa, turi hano kubiba indi mbuto. Imbuto icyiciro gishya, icyiciro kizafasha amahirwe kwegera abaturage kurushaho, impano z'urubyiruko zigahabwa urubuga, n'umuryango nyarwanda ugakomeza kuba umuryango utekanye kandi ushoboye. Iyo nibutse aho twatangiriye, nibuka abantu kurusha ibindi byose. Nibuka ababyeyi twahuriye muri Pakfa, nibuka inkumi n'abasore twabaye hafi mu rugendo rwo gukomeza amashuri yabo, nibuka uko twahuraga tukaganira nuko kuba umukobwa ari ishema kandi ko akwiye kwiga agatsinda akanarangiza. Nibuka amahuriro y'urubyiruko, ibiganiro byahuje ababyeyi n'abana, n'umunezero w'ababyeyi bavumbuye akamaro ko kuganira no gukina n'abana babo. Nibuka amarushanwa yahaye urubyiruko urubuga rwo kugaragaza impano no guhanga imishinga ibakemurira ibibazo. Uyu munsi bamwe muri bo ni ba rwiyemezamirimo bafite ibigo bitanga imirimo. Ibyo twese twiboneye byatumye twibaza tuti twakora iki ngo amahirwe nk'ayo agere kuri benshi kurushaho. Mu rugendo rwacu twigishijwe isomo rikomeye kugira ngo ubuzima bw'umuntu buhinduke. Rimwe na rimwe ntabwo bisaba igitangaza, bisaba umuntu umwe wenyine ukumva, ukwizera, akaguha amahirwe ya mbere. Twagiye twakira ubuhamya bw'abavuga bati icyamfashije si inkunga gusa,
ahubwo nuko hari uwambwiye ati urashoboye. Hari urubyiruko rwatubwiye ko icyabahinduye atari igishoro, ahubwo ari uko hari uwabonye muri bo ubushobozi bw'ubwabo batari bizimo. Batumirwa bacu, nzi neza ko buri wese uri hano afite iyo turning point mu buzima bwe. Ahari yari umubyeyi, umwarimu, umutoza, umuturanyi cyangwa umukoresha wa mbere. Ntabwo mwabanye igihe cyose, ariko bagize uruhare rukomeye mu kubaka uriwe uyu munsi. Natwe Mbuto Foundation, intego yacu ni ukuba umwe muri abo bantu bashobora gutanga iryo hirwe rya mbere, bagatera undi kwizera ubushobozi bwe kugira ngo nawe abashe kugira uruhare mu mpinduka nziza no mu muryango we. Niyo mpamvu twatekereje Imbuto Hub. Twabonye ko umwana ukeneye ishuri akeneye no kugira ubuzima bwiza. Twabonye ko urubyiruko rukeneye ubumenyi, ariko rukanakenera ubujyanama, indangagaciro n'urubuga rwo guhanga udushya. Twabonye ko umuryango ukeneye amakuru, ukeneye ibiganiro biwuhuza kugira ngo urere neza. Imbuto Hub rero si inkuta, ni urugo. Ni urugo ruhuza izo serivisi zose, rugaherekeza umuntu mu byiciro byose by'ubuzima bwe, kuva mu bwana, mu busore, kugeza abaye umubyeyi nawe urera. Duhisemo gutangira i Bugesera kuko ni akarere kerekana ishusho ry'u Rwanda rushya mu bikorwa remezo, rushya mu cyizere cy'abagatuye. Ariko inzozi zacu ni uko umunsi umwe umwana wese aho yaba avukiye hose atazongera kumva ko amahirwe ari aya bamwe. Impano ntitoranya aho uvukira. Bana bacu, urubyiruko, mufite amahirwe menshi ibisekuru byabanjirije bitigeze bigira, ariko ayo mahirwe azagira icyo abamarira ari uko muyakoresheje neza. Mugire amatsiko yo kwiga no kumenya byinshi, mugire umuco wo gukora cyane, ariko nanone mukore mubitekerezaho neza. Si ugukora cyane gusa, ni ugukora neza kandi mu buryo bufite intego. Twifuza ko iyi hub iba ahantu muzabonera ubumenyi, mukiga imyuga, mukamenya uko mwafata ibyemezo bibafasha kugira ubuzima bwiza no kwirinda ibishobora kubabangamira mu rugendo rwanyu rwo gukura no kwiteza imbere. Muzahabwa ubumenyi ku buzima, ku mibereho myiza, ku kwirinda indwara no ku kuba ubuzima bufite intego, ndetse mugahabwa urubuga rwo kugaragaza impano n'ubushobozi mufite. Ariko ikiruta byose, twifuza ko muzava mwemera ko mufite ubushobozi bwo kugera ku ntego zanyu, ko mushoboye kandi ko mufite uruhare rukomeye mu kubaka ejo hazaza heza. Iyo ntekereza Keza na Cyusa, mwumvise inkuru zabo, mbona ishusho y'u Rwanda twifuza. Ejo cyangwa ejo bundi turashaka kuzumva undi mwana uvuga ati aha niho namenyeye ko nanjye nshoboye, aha niho nahuriye n'umuntu wahinduye ubuzima bwanjye, aha niho natangiriye urugendo rwo kuba uwo ndiwe uyu munsi. Batumirwa mwese, murakaza neza iteka muri uru rugo rwacu rwanyu rwa Imbuto Hub, nk'uko intero yacu ibivuga iti rooted in community. Aha ni ahantu buri wese akwiye kwisanga. Ni ahantu ho kubiba ubumenyi, kubiba amahirwe no kubaka umuco wa siporo n'ubuzima bwiza. Mu gusoza, ndongera gushimira cyane abafatanyabikorwa bacu. Ubufatanye bwanyu nibwo butuma izi nzozi zihinduka impamo.
ariko kandi ibi byose ntitwari kubigeraho tudafite ubuyobozi bwiza. Ubuyobozi bwiza nibwo bwaduhaye icyizere budushyiriraho urufatiro rukomeye twubakiraho umutekano, amahoro n'iterambere rigera kuri buri wese, kuko iyo umuntu ahora ahangayikishijwe n'uko ejo azamera biragora kugira inzozi nini no kureba kure. Abakuru bari hano barabizi, hari ubwo ijoro ryanze gucya, harabaye ntihakabe. Uyu munsi dufite umwanya n'ubwisanzure yo kugira inzozi zagutse tukanaziharanira. Dufite ubuyobozi bushyira umuturage ku isonga, bukadutera imbaraga zo kugira uruhare mu kubaka ejo hazaza hacu. Niyo mpamvu umusanzu usigaye ari uwacu twese. Ni twe tugomba kwagura imitekerereze, tukabyaza umusaruro amahirwe dufite, tugahinga kandi tukuhira imbuto zizera u Rwanda twifuza, u Rwanda rwacu twese rudaheza kandi rutera imbere. Ni twe tugomba kurugira ya paradizo twese twifuza, kuko buri wese afite uruhare. Dukomeze rero tubibire hamwe, imbuto nziza tubiba uyu munsi nizo zizera ejo hazaza heza. Murakoze cyane, murane Imana y'u Rwanda.